Nurugano TV mwakoze kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza muri bose kandi mugubwe neza turabifuriza ibihe byiza kandi amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mu byo mukora byose. Kangondo Kibiraro abari baranze kwimukira mu mudugudu wa Busanza bahishuye ko bicuza kuba barahaye umwanya ibihuha. Bamwe mu baturage bo mu midugudu ya Kangondo na Kibiraro ahazwi nka Banyahe bari barigometse ku cyemezo cy'umujyi wa Kigali cyo kubatuza ahadashyira ubuzima bwabo mu kaga bisubiyeho maze bimukira mu nzu nshya bagenewe mu midugudu w'icyitegererezo wa Busanza. Aba baturage batangaje ko bicuza kuba barahaye amatwi ababahaga amakuru y'ibihuha bagamije gutuma bigomeka kuri leta. Bakaba basaba bagenzi babo bakiri mu manegeka ya Kangondo na Kibiraro kwimuka mu maguru mashya cyane ko n'igihe cy'imvura kigiye kugera. Nubwo aba baturage batavuze mu mazina, inyangabirama zabahaga amakuru y'ibihuha mu kwimurwa kwabo bizwi neza ko ibigarasha n'interahamwe zihishe hirya hino ku isi by'umuheza nguni Ingabire Victoire n'abapagasi be barangajwe imbere n'ingirwabanyamakuru Ntwari John Williams na Nkusi Uwimana Agnes aribo bari bamaze iminsi babagumura. Kuri uyu wa kabiri tariki ya 13 Nzeri muri umwaka wa 2022 nibwo imiryango 12 igizwe n'abaturage 74 bari batuye mu midugudu ya Kangondo na Kibiraro i Nyarutarama bafashe icyemezo kwimukira mu mudugudu w'icyitegererezo wa Busanza. Mu gusobanura impamvu byabasabye imyaka igera kuri 3 ngo basange bagenzi babo muri uyu mudugudu, abo baturage beruye ko kutagira amakuru kuri iyi midugudu biri mu byatumaga binangira. Nta guca ku ruhande, aba baturage kandi bashimangiye amakuru aherutse gutangazwa n'umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda Alain Mukuralinda ko hari abantu bashuka abagituye mu manegeka ya Kangondo na Kibiraro. Nubwo imiryango 12 ariyo yimutse ku bushake bwayo uyu wa kabiri, ubukangurambaga ku kwimurwa n'abagituye muri Kangondo na Kibiraro burakomeje aho bakiriyo n'ab'inzu zabateganyirijwe zigihari. Ni mu gihe umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari ka Busanza Uwera Anne avuga ko hari abaturage bagenda bagasura inzu zubakiwe abimukira muri Kangondo na Kibiraro, benshi bakava bafashe icyemezo cyo kwimuka bakaza kuhatura. Aba baturage bahumutse amaso Ingabire Victoire interahamwe n'ibigarasha bari gucurangira abahetsi. Mwakoze kubana natwe, njye mwari kumwe nitwa Fina. Mukomeze kugira ibihe byiza kandi mukomeze kudukurikirana ku Rugano TV ahantu hose ku makuru nk'aya ngaya turigomeza kurinda igihugu cyacu.